Tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi kigiye kugaruka ku mateka y'ikipe ya Mukura by'umwihariko ariko n'umupira w'amaguru muri rusange aho tunabifuriza gukomera dukomeze kwibuka twiyubaka muri ibi bihe bitoroshye abanyarwanda ndetse n'inshuti zarwo n'isi muri rusange ibihe bikomeye barimo byo kwibuka ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 nibyiringiro ze nk'ibisanzwe hano kuri igihe hanyuma kuri uyu munsi twakiriye ndakunda kumwita Mzeka Mzeka Bundi niko aba benshi bamuzi yabaye mu buyobozi bw'ikipe ya Mukura numwe mu bazi amateka akomeye ya Mukura imwe mu makipe yashegeshwe bikomeye na Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 niwe tugiye kuganira kuri uyu munsi atubwire amavuna amavuko ya Mukura mbere yaho yari ikipe imeze ite se muri Jenoside nabwo byagenze bite naho atubwire kuri amateka ndetse na nyuma yuko ikipe yongeye kwiyubaka yongera kwisuganya igaruka kongera kuba Mukura basanzwe tuzi tubona n'ubu ngubu kugeza inyuma y'imyaka 33 na n'ubu ngubu Mukura ikaba igihari kandi ari imwe mu makipe akomeye ndetse akunzwe cyane mu Rwanda tubahaye ikaze rero Mzeka Bundi kuri iki murakoze cyane murakoze kunumira murakoze cyane neza amakuru y'imese turaho tumeze neza turashima ariko muri ibi bihe ntago byoroshye kuko ko mubizi turi mu bihe byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda kandi nanjye nari ndi mu Rwanda icyo gihe ndi muri byo bya bikomeye ariko je nagize Imana nchika ku icumu so ibi bihe ni bihe bikomeye iyo dusubiye inyuma tukareba ibyo twanyuzemo icyo gihe no gushima Imana nta kindi wese muri ibi bihe wowe bikwibutsa iki uho gatoya ibyibutse mu bihe nk'ibi ngibi n'icyo ukunda kuko ona ni byinshi ariko cyane cyane kuri tariki ya karindwi natekereza buri munsi ijambo papa wanjye yambwiraga tukiri muri Zaire icyo gihe mubwira ko ngiye kuza mu Rwanda gushakisha ubuzima urajyahe ntuzajyeyo kuko sinzi ko uzavayo amahoro namwe kubera iki se ati aho turi hano muri Zaire mpora mbabwira buri munsi cyatumye mpagera sasa wowe uracyari akana washa kujya mu Rwanda mu biki watuje ariko ndakeka ko nabaye tetu cyane cyane yuko nashaka kumenya iwacu aho iwacu bakomoka aho papa akomoka so naje mu Rwanda ubwa mbere ndi akana gato y'imyaka 16 gushakisha ku musozi aho iwacu bakomoka Inyanza hariya narahageze marayo amezi abiri nsubira muri Zaire so ndangije kwiga amashuri yanjye secondaire ngaruka mu Rwanda kuza gushakisha ubuzima na makuru maremare sinabona umwanya wo kuyasubiramo nona ariko uwo munsi maze kumva inkuru yuko uwari president w'igihugu yapfuye nahise mbona ko nanjye mpfuye kuko aho nabaga magrenade iwanjye byari common bane inshuro nyinshi ariko Imana ikinga akaboko ndaho ariko tariki ya karindwi ho nibuka cyane amagambo mzee wanjye yambwiraga ugiye gukora iki nagize amahirwe ndabacika njya hanze i Burundi mvayo njya Addis Abeba mu kazi ka Ethiopian Airlines ko niyo bari mukoresha wanjye icyo gihe nza kugaruka mu Rwanda ariko nari narahiye ko ntazagaruka mu Rwanda nari ngeze Bujumbura tariki 11 z'ukwezi kwa kane le 11 avril nararahiye ko ntazagaruka ariko dore aho ndi iwabo umuntu nari ndi Addis Abeba amakuru narayakurikiraga ukuntu inkotanyiza bahozaga igihugu umunsi Kigali ifatwa icyo gihe nari ndimo kwigisha muri centre Addis Abeba mu kigo cya
Ethiopian Airlines kigisha baza kutangira kazi narangije akazi mitanambira bambira twanje ndagaruka cyo gena cibujumbura bujumbura ngaruka Kigali do round mu gihugu cyanje. So that's it. Birumvikana ko ari ibintu byiza cyane ariko ubwo wenda mwatanye mutwibwira kuko tujye kugana kuri mukura wabare yo boye ryari introduction yawe muri muri mukura by'umwihariko. Bon yeri twa Kabundi onokodi ndumunyarwanda uvuke mu mahanga naje kugaruka mu Rwanda kunona kubwiye mbere mu buzima bwanje busanzwe nakundaga umupira cyane football kuko mu buzima bwanje numvaga nzaba umunyamakuru nako nabwiraga ababyayi banje kuko nkiri umwana niganaga abanyamakuru bo muri Zaire bakoraga reportage mu gifaransa narabiganaga ukagira ngo nibo barimo gukora reportage. So ngeze mu Rwanda narengije secondaire naje gutembera hano I Kigali ndi kubona mushiki wanje mukuru ducumbika kuri hotel de diplomate ya kera baza kumbwira nza kumva yuko hari umupira bari bagiye gukina ku camp Kigali nyigirayo tu mu muntu usanzwe ngiye kureba umupira kuko nkunda umupira sanga mukura irimo gukina na panther noire umupira wari uryoshye cyane mbona ikipe iriya ya mukura sinaye na ikipe niwe narinzi mu Rwanda ariko mbonamo umukinnyi umwe ukomeye cyane atsinda ibitego umupira urangiye ndamwegera nsanga ni Jules Ndelema Kangamina mu Rwanda yageze mu Rwanda bamwita Ndamage Jules ubu ngo twarabanye iyo ngiyo papa wanjye yari yagiye muri Zaire gukora twabanaga mu cyumba kimwe iwacu mu rugo. So akina umupira twari turi kumwe no ku ishuri ariko yari mukuru kuri njye. So mubonye rero mbona ukuntu mukuri kina neza n'ukuntu atsinda ibitego uwo munsi niwo munsi nagiye muri mukuru numva ni ikipe ni nziza ntangira kubyi nyuma yayo ariko ndi akana gatoka jeune nuko byatangiye yego birumvikana. None ubwo mukura ya mbere ya genocide yari ikipe imeze ite kuko twumva amateka uvuga ni imwe mu makipe makuru yo mu gihe cyo mu Rwanda muri icyo gihe wenda mbere ya genocide yari ikipe imeze ite ibaye hite yakinaga ite mukura ikintu nashobora kwibagirwa nuko mu Rwanda icyo gihe ndakeka ko n'iki gihe ari uko bimeze umufanatike wese ari umufana wa Kiyovu wa Rayon Sport wa Panther wambazaga amakipe akunda arakubwira ngo ngiye nkunda Rayon Sport na Mukura ubajije Panther ati nkunda Panther na Mukura bose nuko niyo mvugo yari iriho icyo gihe kubera kalite ya football bakinaga yari ikipe nziza cyane rwose kandi nibuka narangije kwiga muri Zaire nje mu Rwanda gushakisha ubuzima nakomeza kujya nyuma mukura mache zose hafi zose najya kureba ndi umufana nibuka aho nafashe icyemezo cyo kuba koko mukura nyawe nigiye mukura akinagana FC Seran yo mu Bubiligi ekipe yari ekipe ikina mu kiciro cya mbere mu Bubiligi iza mu Rwanda gukina match amical icyo gihe mitan ya mbere yarangiye FC Seran itsinze mukura bitego bibiri kubusa twita tumva ko bari butunyagire kuko yari ekipe ya professionnel twe yari ekipe ya amateur ariko ikina neza cyane coach wa mukuru icyo gihe akeka ko yari Wilfried yari umwari mukuru kaminuza y'i Butare arimo guinama ekipe ye muri vestiaire icyo gihe yari hanze ntago ari vestiaire nk'iki gihe. So aha mission abakinnyi babiri twarumvaga Katama na Tigana ati mucenge abagabo mubacenge gusa mushimishe abafana banyu mitan kabiri Katamati Gana bakoze kazi kabo umupira uraryoha umupira warangiye mukuri itsinze FC Seran bitego bine kuri bibiri icyo gihe nibuka ko nari kumwe na
numu fiancé wanje icyo giye namujyanye umupira ari ubwa mbere agiye kureba umupira ntabwo yarazi n'ukuntu batsinze bitego ariko abonye ikintu ambiance iri mu kibuga niki byose nawe yavuye aho ngajya kwambara jaune noir so izo ni souvenir nziza cyane nziza mukura no ninzira nanyuze mu kwira ngo mbe mufana mbe membre nagiraomba vice president wa equipe ikipe ya mukura yari ikomeye cyane nyuma yaho nidi mu kazi kuko mbere yuko njya gukora muri Ethiopian Airlines nakoze muri Sulfo Rwanda Industries nakoraga muri service commercial Sulfo Rwanda Industries na Rwanda Petrol Gas byari hafi kiko kimwe byo mu numwe so ndajya nda negosia n'abayobozi b'ikigo kugira ngo bahe mukura sponsor barangundira cyo gihe iyo myaka yose mukura yambaraga Sulfo Rwanda Industries Sulfo Rwanda Industries ekipe yari ikomeye yafataga ibikombe cyane cyane Coupe du 5 juillet ibikombe bya Pentecôte non yari ekipe ikomeye nziza ikundwa n'abantu bose kandi ifite n'abakinnyi beza cyane bakina football nziza ubu singiye kubesha rythme ya mukura yari ifite icyo gihe ukuntu bakinaga football atari yonyine harimo na Rayon Sport harimo na Kiyovu uyu munsi na ekipe yo mu Rwanda nimwe ikina ira football je suis désolé kuko baracenga ubungu amacengo yabona kwandese fente ntamuki numwe ukora fente iki gihe uva muri stade udakomya mashi kubera ko nta kintu gihari ariko bon nuko bimeze wenda bizagera aho bihinduka bagarure le football ukuntu bigomba gukinwa yego noneho igihe reka wenda utuganirize no ku mateka ya genocide ariko ajyanye n'ubundi namu nayo si kuri mukura igihe cyarageze genocide iraba mukura ni imwe mu ekipe yabuze n'abantu benshi nahoze ndeba mbona ni 27 harimo abakinnyi abatoza ubwo bafana bo nago wabara byo urumva ko ni benshi cyane icyo gihe mukura yo byayigendekeye bite yego nego rega iyo wibutse amateka y'iki gihugu cyane cyane icyo gihe icyiza nuko imana yaduhaye umutima wo kwibagirwa rimwe na rimwe no kubabarisha aho ubundi singiye kubesha igiye mva mu Rwanda le 11 avril 94 nange ndaye mfite umutima wo kukwica kuko sinashobora kumva umuntu uza akaza kukumerera nabi akakwicira umuryango akakwicira abavandimwe kubera ko uri umututsi gusa aho navukiye aho nakuriye ntago nigeze mbibona na rimwe na gato so numvaga wama imbaraga nari kubamara ariko isi nukumeze nukuteye igihe kiragera umutima ukagenda woroha that's it ariko mwikumwe ariko ekipe ya mukura niyo ekipe yahuye n'ingorane zikomeye cyane ku buryo hafi y'abakinnyi bose abayobozi bose barishwe cyane cyane twaje kumenya amakuru neza tutahutse tugarutse mu Rwanda usanga kanaka nakiriho nuko ariko Imana ikora ibyiza buri munsi hari abantu bagiye imbere y'abandi bakayobora cyane cyane muri mukura twari dufite umusaza witabye Imana imwe ruko rudashira député Jean Damascène Gasarabwe twarahuye noneho tutangira kuvugana amateka yacu ukuntu twahunze kuko we ahunga twahuriye Bujumbura nanjye yasanze Bujumbura tutangira gutekereza u Rwanda rw'ejo ruzamera gute tugize amahirwe yo kugaruka ariko we Gasarabwe Jean Damascène ni wagize igitekerezo cya mbere cyo kongera kuzura mukura iryo zina ryo gusibangana nuko atangira gushakisha abana yamamagaye deje gitekerezo amazi kukigira atangiye kuzana abana aza kumamagara nanjye ndaza nuko ekipe ya mukura yazutse yego yari yararangiye kuko nahuze mbona umubona bonye ngo Kanyabashi Joseph ndumva we ngo yari n'umuyobozi mukura yo yagizemo n'ibyago abakinnyi ngo bica abagenzi babo byo bon ayo makuru nayo si nyazi neza kuko sinarindiho aho ngawe ibutare
icyo gihe sinari mari naje kubyumva nyuma ariko urabona ubwicanyi genocide yabaye mu Rwanda sinzi ko nabivuga mu Kinyarwanda ariko c'est vraiment unique à son genre nusha kuyumvisha ukuntu umuhungu mahoranaga buri munsi kumanywa nijoro mukinana none bugacya ugafata umuhoro ukajya kumutema mugenzi wawe umubyeyi wawe simbisi nibyo byabaye ni nako abakinyi bamukura bicanye ni nako bayobozi bapfuye ekipi sigara ari ntayo nakyo nakimugyari ariko ndashimye imana yuko uyu munsi ekipi hari kandi kumanya mwiza irakina neza yego yego nyuma noneho y'iryo cura burindi wahuye na Gasarabwe akubwira ati mukura nizime byagenze bite kugira ngo iyo kipe yongere kuzuka niba ariko nabivuga kuko n'umuntu yari yapfuye ninako bimeze icyo gihe Gasarabwe yaramamagaye tuganira kuri cercle sportif mu Rugunga kuko nasanze yazanye abana tayari yabazanye batangiye gukora imyitozo nibuka ko icyo gihe nasanze coach Aloys Kanamugire niwe Gasarabwe yasabye yuko atangira guha abana imyitozo abo bana tubita abakinnyi bamukura nta licence ntacyo ariko muri esprit ni abakinnyi bamukura ubwo niko twatangiye gushinga ekipe ya mukura kandi amahirwe na amahirwe kandi ugize abayobozi bakunda sport c'est toujours un plus rimwe turi turaho ngaho muri za entraînement ari kuri cercle sportif twagiye kubona tubona nyakubahwa president wa republique agomba kuba yari aje kuri cercle nawe gukina wenda tennis cyangwa ikisi nibuka neza yumva abana barimo gutera umupira kya kibuga cyo munsi tubona araje biradushimisha agomba kudushimisha kuko ni umushitsi w'imena yaje yarayeba ukuntu abana bakina cyane yaganiriye na njye na yindi ku ruhande yaganira cyane na honorable Gasarabwe amusobanura yuko ari ekipe ya mukura turimo kugerageza kuyubakwa abakinnyi tumubwira amateka ya mukura icyo gihe ko abakinnyi bose bapfuye nuko dushakisha abandi bana turimo kugerageza gushyira hamwe ekipe ya mukura yo kuzazima en tout cas aho ngaho ni cyo cyizere cy'ambere twabonye kuko yaratubwiye ati ekipe ya mukura narayumvaga kera kandi kina neza sasa mukore uko bushoboye kugira ngo iyi ekipe yo kuzimya muyongere muyizure turamujimira cyane arigendera nyuma y'iminsi ibiri arongera aragaruka icyo gihe yaje agarutse atuzaniye amakarton arimo imyenda y'abakinnyi oh tekereza icyo gihe twari kuvana imyenda yo gukina ubu ni mukinnyi yakinaga yambaye ishati ye cyangwa kasengle cyangwa iki turafungura ati dore mugerageze mwifashishe ibi ngibi abana bakine tuza gusanga c'est une petite parenthèse hein tuza gusanga iyo myenda yari couleur bleu blanc twambara jaune noir niyo couleur ya mukura so turamushimira cyane turamubwira ariko nyakubahwa twe busanzwe twambara umuhondo n'umukara ati ntacyo dore turimo kwiyubaka namwe mubanze mukoresha ibi ngibi n'ibindi bizaza urumva rero abakinnyi abo bana bagize morale idasanzwe nibuka mu bakinnyi twari dufite icyo gihe mu bana twari dufite icyo gihe twari dufite Gatete Jimmy yatangiye muri mukura afite imyaka hafi 16 ndeba talent kara gahungu gafite na mbaraga fizike kari gafite cyane ariko mbwira Aloys akakana ugashiremo na nimbaraga fizike touche bal impeccable contrôle impeccable démarquage propre katangira kuzamuka gutyo nibuka
icyo gihe ekipe maze tumaze kubona abana barimo gutera imbere turashaka dushakisha umukino w'igicuti dushakisha ekipe iva i Bugande twatumiye KCC Kigali City Kampala City Council iza mu Rwanda gukina na Mukura niyo match ya mbere yafunguye football mu Rwanda nyuma ya genocide yakorewe abatutsi icyo gihe match izabejo turi muri local turi mu kuganira ku match izakinwa mproposa coach kanamugire yuko iyo match ashira mu Jimmy ni wari muto kubandi bana bose barabahungaho aramira ngo president icyo gihe nari naraba president nari ndi membre tout sans bati ni byiza ariko nago gafite imbaraga ni karakomera ni karamenyera tubanze kagomba kubanza kwitoza cyane ndamuya ngo coach ni match amical kashiremo reka nako gakine gatinyuke amahirwe yanje makeya umunsi match ya kingwe na inagi Burundi nari fite inshingano zo kujya kuzana imodoka yanje ari Bujumbura ngo nyizane i Kigali sinarebo umupira ariko Jimmy yarakinye atsinda ibitego ivuka ko mukuru yatsinze ibitego bibiri ndakeka itsinda KCC ivuye mu marushanwa ya Afrika so iyo niyo motivation nini ya mbere nagize cyane cyane kuko umukuru w'igihugu yaje gushyigikira abo bana urumva nta kirenze icyo muri ibyo bihe nta kirenze icyo muri make nibyo nyuma rero bivugwa yuko ku makuru make nabashije kumva wari ni nubwo nagariyo mana gusa byagezeho akomeza no gusura nibyo kuko nanjye wakiriye umwana icyo gihe mvuye Burundi twaganire na musaza Gasarabwe Jean Damascene ambwira yuko yari icaye kuri stade na nyakuwa president amubaza ibazo bya mukura bite ekipe kinane zariko ari cyo arimo kubona arakanuka tari au point katari fixé muri mukura kugira ngo ikomere cyane Gasarabwe ambwira yuko yashubije nyakuwa yuko ubushobozi icyo kintu twaye tubuze amubwira ngorane ya ekipe kujya gukina za Musanze nitwe twagomba gushakisha udufaranga amazi y'abakinyi amata ibiki nitwe twagomba kwishakishamo ubushobozi kugira ngo ekipe ikomeze ibeho itere imbere abwira nyakuba president wa Afurika aganira icyo gihe na Gasarabwe amubwira ko azamwibutse adutere inkunga tere inkunga mukura basi ubwo twese twari turimo icyo kizere tuvuga duti ejo bundi tuzabona nyakuba yongeye kuza akaturebera akantu kugezaho byafashe kamem igihe bigezaho rimwe nari natumiwe muri Jari Club ari umunsi mukuru wa APR ntago bantumiye nk'umuyobozi wa mukura natumiwe nk'uyobora Ethiopian Airlines batutumiye abantu benshi kugira ngo tujye kwishimana na APR ko yafashe igikombe cya Sekafa ndakeka kanigomba no gusohokera u Rwanda ngira amahirwe bahamagaye Ethiopian yari aho ngaho ntige wari mukuru wa Ethiopian icyo gihe bahamye ijambo ndagenda ndashimira APR ndanabatera inkunga w'icyo gihe bagomba gusohokera igihugu mbabwira yuko igihe cyose bazabasohoka bagahitamo kujyana na Ethiopian zajya mbakuraho 2500 by'amadolari ku mafaranga bazaba bafite y'urugendo mboneraho no gushimira nyakubahwa president kubera inkunga yaduteye na n'indi nkunga yari atwemereye kwazashyigikira ekipe ya mukura mbivugiraho ngaho nibuka ko abakinyi ba mukura nabo bari batumiwe n'abagenzi babo ba APR bakoma amashyi barabyishimira ariko sinigeze mbona okazion yo gushimira nyakuba komsa umunsi tuzahura nawe nzamubwira ko nagomba kumushimira icyo gihe kuko iyo nkunga yari nkunga ikomeye cyane
nyuma y'iminsi mike turi kuri stade ya Kadafi Nyamirambo niyo ekipe ya mukuru akoraga imyitozo kuko twishira hamwe ntago basubiye Butare icyo gihe kuko twe twari hafi twese twari turi Kigali so kwifasha byari bitworoheye kubafashiriza hano Kigali turi muri yo stade mu myitozo ngiye kubona mbona abasirikare baraje hariho no mu major Rweta Macumu sishobora kwibagirwa uwo mugoroba ari nka saa 11 n'igice saa 12 kabundi ari he ndaje ati ngaho akira ubufasha president yemereye ekipe yanyu ya mukuru muri ubwo bufasha harimo n'imodoka minibus nziza ushobora wishire ku mwanya wanje n'umwanya w'abakinyi n'abakunzi bamukura ibyishimo turi dufite icyo gihe uwo mugoroba abakinyi aho kugira ngo dutahe n'amaguru kuri batataga n'amaguru bose batahe batashe muri yo modoka baririmba byaduteye imbaraga zitagira uko zingana ubizukuri so ndonge kubona umwanya hano wo kumushimira cyane byimazeyo ndakeka ko n'abana bacu babakinyi bariho icyo gihe n'abandi ba membre bo muri komite ya mukura icyo gihe cyo gena namaze kuba vice president wa mukura ntago twabonye uburyo bwo kumushimira ariko iyo opportunité sinayereka ngo itambuke excellence son excellence turamushimiye cyane ni ibintu byiza cyane kabisa birumvikana hanyuma twavuga ko muri rusange igihugu cyari cyarangiye niko nabivuga n'uruhe ruhare rw'imikino sport muri rusange mu kongera kunga abanyarwanda mu kongera kwiyubaka kongera kugira icyizere cy'ubuzima wabona iyo example ya mukura yo kuzuka tudeka mbyite kurisha ekipe yarazutse abandi andi makipe yaboneyeho Kiyovu itangira gushakisha wayo Rayon Sport itangira gushakisha bayo APR no yari fite abawo ku buryo igihe cyose habagari umukino uwo ari wese ibibuga byaruzuraga kuko nibyo byari yo occasion yo kubona abantu bakoma amashi baseka ikabyibagiza gatoya ibyo bihe bibitwa iturimo football nuko bayita buri munsi ni sport roi rabizi ihuza ibihumbi n'ibihumbi no mu Rwanda nuko byari bimeze nyuma 94 timidement amakipe arongera risuganya match amico shiraho na championnat iratangira haza kuzana amakipe yi masha nka Rwanda FC nawe yaje nka ekipe nsha so ubuzima burakomeza football izuka gutyo mu gihugu kandi yabaye mu byukuri football yabaye catalyseur mu bumwe mu bwiyunge irafasha uko wajyaga mu mupira utazi wo muri bwicarane ugakoma amashi nawe agakoma amashi iyo kipe yatsinze utazi kwaturuka hehe ajya hehe n'ibiki byose mugasanga mwese muri abafana mwishimira ibyo birori mwishimira umupira ndakeka ko yabaye inkunga mu bwiyunge mu gihugu. Hanyuma ikibazo cya nyuma nturuhe rwibutso ugira iyo wibutse sport ya mbere ya genocide. Ya mbere ya genocide urwibutso ugira mbere ya biriya byago urwibutso ufite ku mikino y'icyo gihe. Kintu wicara ugakumbura kabisa. Mu byukuri nkuko nabivuze nkitangira football icya mbere tuyita imikino. Ubu aba professionnels baje bakabigira umwuga ariko football itangira yari byishimo mbere ya byose football icyo gihe yazanaga ibyishimo atari mukura yonyine Kiyovu yari ifite ba Muvala ifite ba Tindo ifite ba San Carrera yari ekipi ikomeye cyane bafite umupira usukuye Rayon Sport yari fite bakina ba komeye beza propre
etincelle y'igisenyi ne ufite abakinyi benshi cyane cyane bakomokaga igoma babize wa kongomani babazayirwa muri football bari hejuru y'u Rwanda icyo gihe ara makipe akomeye le beau football c'était très beau wavaga muri stade wazaraye ariko ubu njya kureba match nka narebye umupira wa umwe yatsinze cyangwa iki nkataha nta byishimo umupira donc izo talent hazo hazo no kujya gukina ye nibuka mbwira coach n'abakinyi ba mukura iyo bari muri za entraînement nka Wembo Thomas ubu ngubu siwe coach w'aba gardien nkambwira Wembo je singora imyitozo namwe ya muzamu ngutere 5 tir 5 buts ati president ibishoka ni jamu amutera 5 buts so sinzi kintu wakinyi wa babura cyane cyane na qualité na qualité abatoza ni kintu gikomeye cyane foko tugira na qualité abatoza football ikinwa iki gihe igomba gukinwa nabana bize ku ishuri kabiri uteranyije kabiri ni kangahe vitesse wiruka mu minota runaka igomba kuba ngai kugira ngo uriya mupira bate ufate niba bwa guteye umupira muremure uzi neza ko utaribu ushikire uriruka ngo ujye ariko hano iyo mukinyi yirutse kuri abakuba masha mukora na bushake ubwe bushake energy imbaraga za urazi gaspia kubusa wagumanye izo mbaraga ukazikoresha bibaye ngombwa bira byose ntubwenge buturuka ku ishuri na coach yigisha abana ukuri bagomba gutera umupira ukuntu bagomba kwiplasa feint dribble ntabwo bikiriho ubu ngubu kandi birakenewe sabakinyi bose bafite talent ariko abazifite bagomba kuzikoresha kandi bakazikoresha neza nibyo byashimishaga abantu bari bagumpira icyo gihe example atari muri mukure ngo example ya Muvala Valence wakinaga muri Kiyovu yarafite vitesse iteye ubwoba ashobora kugutsinda igitego nakaguru na gauche cyangwa droite ntuzi akaguru ari buteresha iyo arimo kwiruka ibyo ntago wabibona ubu ngubu wabikurahe aho so difference yari nini abatoza bacu b'iki gihe iyo bagiye guselection abana yego ari umwana ushobora kuba atize ariko afite talent y'umupira ni akazi kumutoza kugira ngo noneho amugorore ahuze iyo talent ye na technique ubona byarabuze cyane kera atari giye gusa uzabaze n'abandi bariho bareba umupira imipira y'icyo gihe byari byishimo reba match ya Rayon Sport na Al Hilal yo muri Sudan gitombere ko genocide itangira uzi byishimo byateye abanyarwanda bari ekipe yari ifite qualité yari ekipe au complet uzi neza ko iri bugutere tu ibyo ubu ngubu byarabuze n'akazi abatoza bagomba gushyiramo ingufu cyane bakadetekta amatalent meza ariko cyane cyane bakanabashishikariza kujya kwiga amashuri asanzwe kuko birajyana kumva ibyo mukutoza kubwira ukavanga n'amashuri wize bigubwenge ishuri ebyiri ego muri kuri message yawe rero dusoza muri ibi bihe haba ku bafana ba mukura n'abamambre n'abakunzi ba mukura n'abanyarwanda muri rusange tugana ku musozo bon icyo message yanjye nyuma no kubifuriza ibyiza nkanje sinyiri president wa mukura abagiye bansimbura nabo bakoze akazi gakomeye kandi keza kagomba gushimwa so yaba mukura yaba APR yaba Rayon yaba Kiyovu yaba iyi ekipe bose bashirimo umwete twongere tuzure umupira mwiza dushimisha abanyarwanda dutere imbere no hanze y'igihugu twamamare icyo nicyo cyifuzo cyanjye murakoze
Ego murakoze cyane twari kumwe na muze Kabundi yatuganirizaga ku mateka ya Mukura by'umwihariko haba mbere ya genocide muri genocide ndetse na nyuma yaho ndetse n'icyo abona cyakosorwa kugira ngo ibyo byishimo yavugaga umupira w'amaguru watangaga byongere kugerwaho reka tubashimire cyane twe naho ubutaha mu bindi biganiro.